Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro Indashyikirwa, umenya akarere ka Nyaruguru kavuye aho kageze naho kagana. Reka basuhuze mwe mwese mukuri iki kiganiro Indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Igihingwa cya kawa ni kimwe mu bihingwa byera mu karere ka Nyaruguru. Iki gihingwa kera cyane mu mirenge ya Rusenge, Nyagisozi, Ngoma na Ngera, yose ikaba ari imirenge yabarizwa mu burasirazuba bw'akarere ka Nyaruguru. Kimwe n'icyayi rero, kawa ni igihingwa kigira uruhare rukomeye mu kuzana amafaranga y'amadevize mu gihugu. Ibi rero bituma igihingwa cya kawa gihabwa agaciro gakomeye cyane, ndetse leta ikashyiraho politiki nyinshi zituma gikomeza gutera imbere, ndetse kikanafasha igihingwa kubaho neza. Nkuko rero burya mu Kinyarwanda cyiza bavuga ko nta mugabo umwe, akarere ka Nyaruguru gafatanya n'abafatanyabikorwa banyuranye mu iterambere. No mu buhinzi bwa kawa abafatanyabikorwa banyuranye bamaze kugenda bayongera. Nubwo abenshi bagaragara mu mibereho myiza y'abaturage, hari n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru bafatanya mu bukungu. No mu guhinga kawa rero abafatanyabikorwa bagezemo batangira gufasha abaturage kuzihinga neza nk'uko biteganywa. Aha turavuga nk'umufatanyabikorwa uzwi nka Sasana Harvest, ufasha abatuye mu murenge wa Rusenge guhinga, gutunganya no kugurisha kawa. Ku ikubitiro abagore basaga 514 nibo bafashijwe n'umushinga Sasana Harvest mu guhinga no gutunganya kawa, ndetse ubu bakaba baranahaye impamyabushobozi bw'uko bamaze kugera ku rwego rushimishije mu gutunganya kawa yabo. Mu kiganiro Indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi, tugiye kuganira n'abahinzi ba kawa mu murenge wa Rusenge mu kagari ka Bunge bibumbiye muri koperative Nyampinga, batubwire aho bamaze kwigeza kubera guhinga kawa, ndetse twumve n'imigambi yabo mu minsi iri imbere. Nge nditeho Blaise Kigabo, ninge nakibateguriye kandi njye kukibagezaho. Ikaze kuri mwese. Koperative Nyampinga imaze imyaka isaga 5 itangiye gukora. Nyampinga igizwe n'abagore basaga 514 bose bakaba ari mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Rusenge ndetse na Ngera. Abagore bakora iby'ubuhinzi bwa kawa batangiye kubikora kera mbere yuko banibumbira muri koperative yawe Nyampinga. Gusa abagore bavuga ko mbere yuko bajya muri koperative wasangaga bakora ubuhinzi bwabo mu kavuyo ku buryo nta nyungu byababyariraga. Aba ni bamwe mu bagore bari muri koperative Nyampinga ikora mu kagari ka Bunge mu murenge wa Rusenge. Ukuntu twari tubayeho mu gukorera kawa, ntitwari tujijutse uko tugomba kuzikorera, kuko ari ibisambo ntitwari tuzi ibisambo uko bimeze. Ari uguhurura urukawa rweze ntitwari tuzi urweze urwo ari rwo. Twapfaga guhurutura ibyo tubonye n'ibiteze, ururiho rushaka guhishira ugapfa kuruhururira aho ngaho. Kera twasasaga utwo tubonye, tugasarura uko tubonye, tugatera ifumbire uko tubonye, tugatera n'umuti uko tubonye. Ubundi kawa twayisaraga nk'abantu b'abaturage tutaramenya nk'ikintu dukora. Twakoraga kawa wabona nk'udukawa dutatu cyangwa se tune, ukajya gutyo ukadushyirwa n'akantu k'ikiro. Mukadushya hehe kuki? Nko ku rusyo. Ku ibuye. Cyangwa no hasi. Ubwo ukajya gutya rero nk'umucuruzi akaza abunga nyine n'agafuka n'akantu bita nyine ikiro. Ubwo nadukoresha ikintu cyitwa mirongo. Ubwo akaza abunga akagabunga mu ngo agira ati nta hantu haba hanitse ikawa. Ubwo rero yaguha 200, yaguha 500 ngo ubwo ubuzima twabagamo. Iminsi yagiye yicuma, abagore baza kugira amahirwe yo guhura n'umushinga Sasana Harvest, maze batangira kwigishwa uburyo buboneye bwo guhinga no gukorera kawa. Mu gihe kingana umwaka wose abagore bigishijwe uko bakorera kawa, ndetse kuko bigiraga mu mirima yabo banatangira kuzikorera. Uyu munsi ubuzima bwabo bamaze guhinduka ku buryo bugaragarira buri wese. Ubu ni ubuhamya bwa bamwe muri abo bagore bagize koperative Nyampinga. Nk'ubu ngubu ikawa urayifata, amara kuyifata akaguha amafaranga, yaguhaga amafaranga 150. Kuki? Ku kiro. Kuri mironko se iyo twita nk'isahani akaguha amafaranga 500. Ariko none ubu ngubu sefuseri ntavese aho yaziye, abantu twagize murumvise ko ahomba. Urafata ibitumbwe byawe, wamara kubifata ukabijonjora neza kubera ko babitwigishije. None wamara kubijonjora ukahita ubijyana ku ruganda. Ariko ubu noneho urahurura ikawa, wamara guha ikawa ugafata ukazijonjora, amafaranga yawe yose ushaka ugahita ugenda, bagahita baguriza amafaranga ya bya bitumbwe noneho byose ku ruganda. Ariko noneho uyu mushinga uje utwigishije, twamenye umuntu uburyo urukawa rweze umuntu arusoroma.
tumenye uburyo tugomba gukuraho igisambo kiriho kizonona ndetse baza no kutwigisha uko tugomba gutera inkuru. Nubwo bigishwa cyane gukorera kawa, abagore bagize koperative Nyampinga banigishwa n'uburyo bwo kwizigamira, dore ko iki gihingwa cya kawa kera rimwe mu mwaka, bityo bakaba bagomba kumenya kuzigama kugira ngo bateganyirize ejo heza habo hazaza. Nta munyamuryango n'umwe udafite agatabo kasako gaturutse muri koperative. Karimo n'amafaranga se cyane nuko agira kariho n'amafaranga agatabo kariho amafaranga nyi none se urumva mwe twagurishije abanyamuryango nyi ngo tujya hamwe mbese ko tunganya ijambo niko tunganya n'amafaranga. Ubundi kawa zera rimwe mu mwaka zitangira kwera mu kwa gatatu zigahondura mu kwa gatandatu, ariko noneho muri cya gihe biba binteye guteganya hateganya n'imbanzi saruye mu kwa gatatu nkamenya ko ndageza mu kwa gatanu nshyize hamwe mu kwa gatandatu nibamanika iminzani cyangwa se muri ibi bihe ho tujyana no ku ruganda nkajyana kuri sako kubera ko mfite agatabo kanjye nshimye ko byanamfungurije sako ntari nzi na sako cyo ari cyo. Ntabikaga muri banki ndeka nashyiraga ku mweko nkaba ariho mbika, ariko noneho ubu iyo ntoye n'ifaranga n'icumi n'ijana njyana kuri sako kuko turi n'amahirwe kuko na sako yatwegereye hano iwacu ibunge mu kagari ka Bunge yahashyize ishami rikomoka kuri iriya yirusi. None se amafaranga uvanye mwiyo kawa yawe ukabika mu kwa gatandatu urashaka kumbwa kugeza mu kwa gatatu muri mwaka kwa munani nkagura gatungo nagura ihene nagura ingurube noneho yabyari kabari y'igisunika kugeza ya kawa yindiye kuko abagore barayakusanyaga bagakuramo ayo baba bashyize kuri konte andi bakayagurizanya andi bakayagura itungo imuhira hari hagenwe n'agura amatungo babasha gukora umushinga imishinga bakoze uyu munsi niyitumye kubaka hano aha hose murabibona ko hakozwe n'amaboko y'aba badamu b'abakecuru mu ruzi. Imvune abagore bagira mu kugemura kawa ku ruganda nazo ni kimwe mu bibazo by'ingutu bari bafite, ndetse bikaba byanabateraga igihombo gikomeye nk'uko nabo ubwabo babyitangariza. Wafataga ya mironko ubwo urimo urahera ikawa uvuga uti ni mu kwezi kwa gatanu uteganya ko mu kwezi kwa karindwi kwa gatandatu mu mpera uzajyana ku munzani, ariko nuko avuga uti nk'abana bantu bari kuntorera ikawa cyangwa se baziseye inga muriho mironko mpamagare wa wundi ugenda azigura mu baturage mbashakire nk'ikintu cyo kunywa kugira ngo bakomeze bafashe uwo muntu. Izo mvune rero nizo zatumye kufatanya bw'akarere ka Nyaruguru na Sasana Harvest abagore bahabwa ubutaka ndetse bakanatangira imirimo yo kubaka uruganda rwabo rwa kwawe. Uruganda ruzarangira kubakwa mu mpera z'uyu mwaka rukaba ruzahabwa abagore bagize koperative Nyampinga. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru busaba abagore ndetse n'abaturage batuye mu murenge wa Rusenge by'umwihariko guhinga kawa kandi bakanongera umusaruro uva ku giti kimwe cya kawa kugira ngo uru ruganda ruzabone umusaruro wo gutunganya ndetse runabafashe kwiteza imbere muri rusange. Mwagize igitekerezo cyiza rero cyo gushaka kubaka uruganda Rugare rumara gukura umusaruro ukaba mwinshi mugakenera kwagura agira mbana ubutaka bunini byo byose birashoboka. Nyuma rero gukorera kawa neza nk'uko babyigishijwe abagore bagize koperative Nyampinga bashakiye isoko rya kawa yabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bacuruza kawa yabo. Ibi rero ngo babikesha uburyo bayikoreye ndetse n'umufatanyabikorwa wabo Sustainable Harvest ubabera amaso no mu mahanga. Ese abagore bakiriye gute kuba kawa yabo ihagaze neza mu mahanga? Nawe nk'umubumve nko mu banyeshuri uretse n'umubyeyi n'umwana wawe kumva yatsinze n'umwarimu umwigisha yumva yishimye
mahanga ingamba zo kuyikorera nubwo bana bino bintu birimo dutukuntu twakati niri ya mese tumaze turi hari atwitegura abashitsi none no ingamba dufite ni ukuvuga ngo abanyamuryango buri wari we wese ayibonamo iyi kawa tugiriye akamaro kwinshi tukimara kwinjira muri koperative ubu ngubu nta munyamuryango n'umwe udafite mituweli cyo ni kiza cyambira dukoreye kawa ni igihingwa kimaze gutera imbere mu karere ka Nyaruguru ubu inganda sheshatu zimaze kubakwa kandi zirakora neza imihigo irakomeje izindi nganda nazo ziratangira kubakwa mu minsi y'imbere nta shiti ko iki gihingwa cya kawa kizazamura benshi ndetse kikanateza imbere akarere ka Nyaruguru mu by'umwihariko uko byagaragaye ko muri aka karere kacu kawa y'umuntu ayikoreye akayitaho kawa ishobora kugutunga ishobora kugukiza kandi igakiza n'igihugu nkuko mubizi kawa ni igihingwa twohereza mu mahanga hari icyuho cy'ibyo twohereza mu mahanga n'ibyo tuvana mu mahanga twifuza ko ibyo twohereza mu mahanga byaba byinshi kurusha ibyo tuhakura mu rwego wa muco twatojwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika wo kwigira ntabwo waba uvuga ko uri mu nzira nziza yo kwigira mu gihe ibyinshi ukenera ubitumiza mu mahanga ariko wowe wohereza mu mahanga ikiva mu mahanga ahubwo ni amadovize aza kudufasha kuzamura ubukungu bw'igihugu cyacu ndangize mbashimira mwemwe banye natwe muri kino kiganiro cy'ikirwa za karere ka Nyaruguru bisobanuro bibabuye wahamaga ku 90 karere ka Nyaruguru 41 60 cyangwa se urubuga rwacu rwa interineti www.nyaruguru.gov.rw njye nyibagezaho riteho burezi kigabo ni mugire umugoroba mwiza Imana ibarinde. Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro n'indashyikirwa, umenya akarere ka Nyaruguru kavuye, aho kageze, n'aho kagaze.